Ndi papa sava. ariko ndabona ubu baragira ngo minsi ize kurangira usange kujya muri resebusiyo tutashye igicuku ahubwo mama sava nawe nyine barashaka kunira mwaka ngo nze gutaha n'isoni ariko imodoka ariko ngiye ndi nabi cyane rwose nigegenya oya turagenda turi bugende twese bigenze biti bicyumubonye iki ntabwo nabwiragana abantu n'ibisambo kwigegera turabizera nagumya kubwirane iyo sheka yitwa n'ibinona koye n'amahembe akoye ibicere bakoye iki amafaranga se abo n'igice ndetse mushatse kuba ko murafata umwana w'umukobwa mukamushyingira batamukoye ntabwo ariko se ubucakora bw'iyi minsi ubu tuzabugire gute mubwira nyuma amasaka abantu barakwasheke ibyo bintu rwose tutabivuga imbere ngo ni neme ubwo yagendeye mu byizere musangamo nyine ese ubwo yarafite ko ntayariho we none biragenda biteza akorwa rero barakagomba muzareka mubwire mbwira rwose yewe ntabwo n'isina y'ikinyangurube buri wese agenda acoboye ntabwo n'isina ngufi ndakumva sinagafuka ivugwa rimwe ikintu ugiye gukora ngenda kwereka sabima ndahantu sabima shakira imizo myiza inkoni nziza kiri ngufayo abatekamitwe bo mu bukwe genda kubwiye ngo njyewe urumva nibatagera ikindi cyane wari urimo ukora ikihugu iya mbere wayibaze iyo ya kabiri y'irekitore yuzuza agatuza n'agatorero kuko n'ubundi bukabuhaye ibintu birapfuye miliyoni isanze nta ariko ibyo kurwana ntabwo ari byo amasava niba wumva uri buza n'izomuwe ndakubwiye ngo injira mu nzu urabona najye mu gikari injira mu nzu urora y'abantu baza banyinisha gutyo uragize uvuga ariko papa sava afite icyo mubwira urugo rwawe rurangwa n'ituze iby'imihini tube tubiretse turebe ukuntu twacosha ibi bintu ukuri reka baze urumva tubategeke bageza sibyo ariko ibyo kurwana si byiza ahantu habaye umuntu ntabwo wakora ibyo kuba amahane rwose tutiteze urugo rwo kurwana ibyo bifite uko nabikemuye baze hano urabura ibindi bisambo ibyo kuba bakora n'iki bivemo bagera hano ibyo urabiterwa n'uburakari ariko iby'imihini byo oya ubuse barandangije ibi ntabwo ari ugushuka umuntu w'umugabo umuntu yihaye umunyabwenge sibyo ariko ntawe ugira ukunda agize ngenda bagufatiye ariko abo bahungu ko batereye mwebwe nibatunguka jewe ndabasiri nimwumva isiri ryawe kamumpe yombi urumva wite kamumpe yombi ahubwo se iki ariko babica babiciye oya uretse tukubita ingegera oya uretse
uretse amategeko n'ayaba Pasaba mbona se mwabirakariye mu mubyeyi byagenze bite niba wabarakaye mbona se ntabirakariye na mubyeyi ntabirakariye habaye Fata igiti karame kuri konti yawe hariho amafaranga angahe kuri konti ndimo ndabaza ndetse wakoye amafaranga angahe niyakoye miliyoni miliyoni ufite n'ijana kuri konti yawe ryagura ubunyobwa urarifite ufite n'ijana ryagura ubunyobwa wowe kuri konti ririho ubu mwandebye ubona ndi igicucu ndimo wenyine ubu nawe murirukanse muravuga muti papa saba tumwandikiye igipapuro tumuhaye sheke aragiye tuze dutware umugeni tugende turongore ku muntu kuri konti yawe hariho amafaranga ariko se ubundi waretse tukayikubita ifumbire uretse igihe cyo gukubita nikigera ndabereka wowe watanze sheke itazigamiye ariko amafaranga yarari mu nzira ari kujya amafaranga ari kujyagira inyabaro mbiri kwerekeza heza mu minsi bicara hasi dukubite ariko ubu wabicaza hasi bicare iki ibintu byo kwicara hasi byo rwose ntabwo biri muze urabona koko nakwicara hasi n'iyi kote n'iyi kositimu niyinda koko mukanyicaza wicaza munazemo ntabwo ari uricaza ariko twabyesitanga neza buhoro mu kivange cyubahiro cy'ikote n'iyo nda twabyesitanga ubu turi bwanyu gusa abantu ari ingegera abantu iyi ngunzu mbi yasire niko yegede karame umubyeyi gato so kuko ngende nyagasyo uguri nkabo niko wagasigaye k'akarizo kabi njyewe n'imbwa nkawe ufite amafaranga angahe kuri konti ufite amafaranga angahe kuri konti kuri konti yanjye uhetse nde ntiyande uhetse nde hari ufite uri mu mezi angahe atandatu atandatu muri izi arega papa sava hasi mu dusokozo ko twogoshe abasogosoko n'uwogoshe umuntu wagira ngo urogoshe we niyo mizi kuri ku mutwe se wagoshesheje icupa urogoshe areba nyine twaraje abaranje koko ese ubundi kuri gusubiriza umukwe wawe niwe nabajije ufite amafaranga angahe kuri konti wowe niwe wabwira ufite wowe angahe kuri konti yanjye wumva nyine kubera ibibazo biba byajemo nyine byaranjoma nyine hari hariho dukeya nyine makeya ahangaha nyine makeya nawe ariko jyewe wumva igiti pereza urabizi yuko sheke itazigamiwe ihanirwa ariko bya sheke ntabwo byari ngombwa aka kanya papa saba dushobora nyine ubu se wari uyimaye uvuga ko ukoye wari ukoye iki nicyo mbaza ko byabarwaga mu nka nk'abanyarwanda wari ukoye inzara zayo wari ukoye amase wari ukoye iki yewe nta n'umurizo urimo iyo ntabanza ngo ngende mbaze ndebere kuri iyo konte urebe ko hari ikiriho ntabwo mba ngushoreye ukagenda ukajya muri kazi yewe nari ntoye ikidugudu nari nkoye ikigikari ukuntu ibintu byari byesitarinze urabona pare nari nafashe amafaranga ahantu ndagije ndavuga ubundi hajemo ibintu bya ope urumva ukuntu ibintu byesitaye ubundi yewe nari nakora wivuga uko Kadije byitwa karo. reka twemere Hafi niba ari ibintu niba bashobora kubaranga batwaranga icyabitindije ntabwo bari kwishyiraho amafaranga kuri konti ku buryo nk'ubu ngubu njye nkurikije yasaga naho akiri mu bintu bya taransiferi byo mu nzira ibyo se wigeze ubimbwira oya nyine yagomba kubanza guca kwa gishiya agaca kwa kashiya kwa konte none agahita amanuka hepfo kwa manajya bagahita babyapuruvinga none bikagira ubwumva hajemo ibintu bya netiwaka niyo mpamvu biba byagize ariko ni ukuri ko imana yari ari mu nzira agera kubita iki kibazo ukagenda Tuwaka, toragura amaguru bifite uruvugiro toragura
werekeranye nacyo ujya kurarana nacyo toragura rero nyiteze amafaranga yararimo kujyaho madede toragura ayo mazirantoki yawe reka uruvugira aha ngaha nta muntu ufite madede hatake biramagana wawe azindura imizi burundu abagura n'ururimi ako digiri yaranje gukomeza digiri bimeze bite Madede ibiki se bimeze bite kuko wambaye gusa kambara amakomo ukareba umukobwa usutse ukamufata ukamugira zero imbere yawe genda ugateka imitwe nk'iyo ngiyo ya sheke itazigamiye y'ubugegera y'ubucyangiri nk'ubwo ngubwo kuko turi mu muryango kuko turi mu bavandimwe kandi ari ibintu by'umuryango nakwihanganye ukankopa bakagukopa bagukopa imibyimbye bakagukopa ibibyimba ahantu hose no mu nda bagukopa iki ariko uzi ko wandera uburakari nkakumena umutwe ariko nta mpamvu rwose buriya mwana data bukwe rwose nimutworohere ese udufaranga n'amafaranga make waba ufite wenda tukareba ko batwaranja nyine nibyo nari ngiye kuvuga ku mugereka nicyo gitekerezo nari ngize nk'uko pari yarabivuze haruguru hari amafaranga nari mfite ubwo wenda umukopo bitemeye twakareba umukopo bitemeye ahangaha hari hagati ya 2,500 hari hagati yaho ni nka 2,500 komeze turi ko nta kigoryo umajije isoni ubu ngubu papa sava rero nk'uko nabikubwiye murihangana mu dusoko nyine uko twogoshe mureko mwatwara kandi muca inkoni zamba ibi byose rwose bibaho ngo nangaya ngaya nyine papa sava ni hagati ya 200 na 250 ntabwo twayabaze ntabyumvisha umuryango mugari ni hagati ya 200 na 250 ingahe kuri miliyoni yagombaga gukora gusa iyo barumva byaho mbikira sabima nyine ni inyuma harimo urukundo iri gutangira neza ariya aracungura ibintu byose byapfiriye usanga isubirire mu nzu umukobwa mwiza uri inzore yanyoye urumva nyiri imbavu nziza ntabwo uzabura umugabo ugukunda none se ubukwe ntabwo buba ubukwe bw'iki genda gushyingura mu bibobo njyewe ubukwe wabuhinduye amakwe none ngo ubukwe nta bukwe buri hano none rero musubize amafaranga yanjye amafaranga niba rukomeza ajya gusubiza amafaranga yanjye twarenze twarashigisha aza akagatoba abantu b'ababyeyi nk'aba ngaba n'abagabo bazindutse hano ntabwo ari mu kuwenze akegeraho asoma ujyangire n'ubuturisha uzabujyana ahandi uzongere wibeshye uri kumva mujye mumenya imiryango mujyamo ariko ujye umenya n'aho ugenda sha genda angegera genda kagenda uboshye ugafite uwa mushenzi n'ahandi ntazabikore tuba tumurakaza abana hari mu by'ukuri ndamutumuye ndamwomunganije aragiye hehe no kureba inyuma ndabwira ngo agende ubu buno abunyunye bugenda mureba nta no kureba inyuma hanyuma rero yaraje
naranje icyaka cyane kinyishe naranje turebe ko twakwimakura kabigaseka nta keza muragira muti twimakure uriya muvuna muheta umwakwa nteye umwaku ashobora kuntera utamwakuye ushobora no kumva nazarinda mpfa nongeye no gusoma kuyarira muryango ko umukwe urapfuye undi ngo iyo ugutera wenyine ahubwo ntawe udutera ariko isisa nuko mpagurukira mu rugo ukurikira igihombo cyawe hari kurikira se papa safa rwose ngira ngo urabibona nibwo bwa mbere nawe mbaye pare ntabwo rero uhombye wenyine habaye ikigingi ariko se mwebwe mwacishije make nkavugana n'uwo tugomba ushobora kunyorohera ukampagurukira ku ntebe ugakurikira ishyano rigenzi ryawe amashyano yombi nahekane amvire mu rugo ariko se ubundi umukwe yakora nka biriya kigingi agakora ibimeze bityo sabirana koko babarira umpagurukire ku ntebe utanayivuna mvira mu rugo mukora akazi ariko papa sama uratuma umuntu yanjye udakora akazi genda reka bamukubitize umutwe ihute genda n'undi munsi